waba wifuza ku betting ariko ukaba utazi uko wabona sure deal cyangwa betting ariko ukaba uhora uribwa, Oyebet nicyo gisubizo. Oyebet.com ni website ya football predictions aho buri munsi mubona sure deal enye zifite kugera kuri 90% ya win rate. Fata bonuma yawe uyu munsi ihera ku 600 ku cyumweru cyangwa 15,000 ku kwezi, uze muri 500% bakura inyungu muri betting. Tangira ukine predictions za Oyebet uyongere mu 2,000 bitwizera. Oyebet, home of football predictions. Masikimbo bo ku musozi neza neza ahubwo se ubuturumungana turi kujyayo koko, ariko bose uzi ikintu maze kubona nitwe twisuzuguza ubundi urumva. Nana rero nukajya uvuga ngo nitwe twisuzuguza kuko ntabwo uzi ibintu bibera hano hanze, nanjye njye mbireba nkabona nta kindi twakora. Ubu se bose ahereke sibyo ikintu ngiye nakubwira cyo, uriya mugabo tubaho uyu munsi aba yatwirukanye ejo yatugaruye ejo ubundi ngo ntabwo dushaka mu rugo rwe, ubundi waretse tugashaka indi nzu yo kubamo, uriya mugabo tukamuhunga rwose. Uriya mugabo nanjye ibyo numaze iminsi mbitekereza, ariko se kubizi ko twirwariye nta kazi ndabona turumungana ubundi bwo turajya hehe. Ariko bose reka nkubwira ngo nta kazi urabona, njye ntabwo numva ukuntu none se nandi udufaranga duke wa savinze byibuze amafaranga make rero na savinze wamukoze mubwire. Ubundi nateganya ko ku kwezi byibuze nagendutse ngomba kukwishyura nk'ibihumbi nka 15. Bose 15 byonyine? Buretse tugenda ni gakeya, ni ukuvuga ngo niba udashaka kumwishyura 15,000 turajya gushaka iyo nzu. Ubundi sara n'izi mbere yuko tujya no kwishaka, njyewe reka nkubwire inzu nahagurutse kwishaka kandi ntabwo nayibura ndanayiza ahubwo ubu ngubu. Hano mu izina ukayitse tugezemo se urayizi? Umva nkubwire njye maze iminsi ndebye ubuzima tubayeho nirwo nzenguruka karitsiye ndebantu twakura inzu. Iyo nzu imeze ite? Iyo nzu rero ni inzu y'icyumba kimwe na salo urumva, ifite dushe na toilette mu nzu. Inzu y'icyumba kimwe na salo? Ubwo none ubwo urumva wajya urara he? Twazajya turarana. Njyewe nawe se turarana? Tutararana si ngombwa. Umva nkubwire kuba turi hari ahantu twabaga nawe urahazi, kuba twararanaga ntugire ngo kindi byari urukundo, nanjye bari bancumbikiye twugombaga kurarana nk'umukozi wanjye, ariko ntabwo umuntu wihaye nkanjye ugomba kurarana nawe mu cyumba kimwe. Ako se bose reka ngire ngiye nkubwira sibyo, urabona n'ubundi twamaze kuba nk'abavandimwe turararana n'imyenda hari hasigaye kimwe tuzajya twambarana, waretse n'ubundi tukazajya turarana koko? Rero wa mukozi tujye tuganira, nubwo turi kuganira tujye tunubana, tutazajya ubona turarana ugiye ngo njye turangana, njye ndi bose wowe uri umukozi. Erega ndabikubahira bose. Tuza nkubwira inzu niba ari icyumba kimwe na se icyumba kimwe cyo binakemuke ni cyanjye ndabyumva, wowe rero hano naba ngukize urumva wajya urara muri salo? Ntazajya ako bose byo ntabwo byumvikana, ntabwo nazajya muri salo rwose. None se ubungubu njye nafashe umwanya njya gushaka inzu urumva, ndayibona inzu nziza kandi tubere twebwe nk'abasore, ubungubu uregura umusore ntabwo ukiri umugabo? Njye narashatse bro. Kuba warashatse se umugore muri kumwe ubundi ubungubu? None ubwiwe n'iki ko ntateye inda? Ubibwiwe n'iki? Gute ndasura muri uriya mugore yahagaze yazagaruka yikuzi? Umva mbwiye ukuntu bimeze, uzajya urara muri salo icyumba kibi cyanjye? Oya ntabwo ibyo bintu bishoboka, tuzajya turarana ibyo byemere cyangwa ibyo banza nyumve, ntabwo turi kubura na mukozi, ahubwo ikibazo ukaba wibaza ngo ahubwo uko ubizi ko tugiye kubona ubuzima nk'ubwa gisore, umunsi nazanye undi mudamu uzajya urara he ko na salo yanjye ntazajya nyigutiza? Ngo cyari ko bose siko ngano, noho reka nkubwire ngende ubutangiye no kundakaza, we haguruka ugende ujye gushaka inzu y'ibyuma bibiri noneho uzajye wishyura amafaranga yose. Oya ugabanyije kurakaza ko n'ubundi ahangaha urabona ko nta kintu turi gukora, turi komongana imihanda yose tugende turebe iyo nzu. Ni wowe uyizi, njye sinanahaza aho hantu, nizere ko ariko abantu batatuzi mbabarire, ndambe gutura n'abantu batuzi. Ntabwo batuzi rero, kuko kuzi uramfata neza ujya yuka kumbamo amafaranga utaranyishyuye. Ibyo ndabyumva sawa, rero iyo nzu iri ahantu heza, iri ahantu heza hitegeye Kigali yose uzajya uri kuyireba urumva. Mu gipangu nta bintu byinshi ku buryo ninzajya ninjiza umuntu batazajya bambaza ngo nguke, nese ubundi baza bakubaza iki kuko umuntu azajya aba ari uwawe uzanye? Akurazi ndabona n'amasaha n'ubundi ari kwigeza hejuru, reka tujye kureba iyo nzu. Ntacyo zo tugende rwose bose, ariko tutaragenda ubwo rupangu ntitunabwibukiramo, umbabarire ugabanye ibintu by'amagambo ngo nkubamo amadeni n'ibiki byo byose, ibyo bisige hahangaha turi kumwe, uri kunyumva neza? Ariko nawe mbere yuko tugerayo ubanze unyemerere neza yuko nitumara kwigira mu iyo nzu ugashaka akazi keza uzampa amafaranga yanjye yose uko nayakoreye. Ujya unansetsa ukanantangaza, urabona ko uri gusakuza uvuga ngo nkurimo amafaranga, ubundi amafaranga nkurimo ndamutse njya guhaha inkweto nkwirukana ugasubira iwanyu mu cyaro? Ntabwo nasubirayo. Ukeka ko ntabaho se? None se ndeba njye igihe cyose nakwihanganiye. Mva nkubwire ibintu ni bibiri, ndagutunze iyo nzu ntuyishyura kuba tubana ni igikorwa cy'urukundo cyiza kigaragaza ko uzareka kuba umukozi wanjye nawe uva hariya ujya gushaka akazi kawe. Ok reka niwe gutya agiye kugenda, reka nkubwire
amafaranga ugiye gukodesha iyo nzu na amafaranga yanjye ukabaye unyishyura urumva yanyishyura maze ubundi rero ko ngenda njya kwikodeshereza ugasigara nawe womongana ku musozi none se mama na amafaranga yange njye gukodesha inzu none nayande noneho niba yawe njya kureba iyo nzu yishyura nawe nyishyura none nyishyura nyishyura amagambo nabe nakubwiye ngo urwo rupango niturujyamo tete kutaza n'ubwamo ngo ba mama deni nzakwishyura ku giti cyanjye sinjye wakwizani tujye nunyereka inzu aka kanya kandi ikindi kintu ugomba kumenya utazajya unantanga urumva umuntu abura se ntabura sebuja nagera kwa pati nakamakazi we urumva urakoze cyane ubu rumenye ko mutari kumwe ikintu cyanyuma nkubwiye cyo utazongera kuvuga umuntu urutoki ibyo bintu bimenye nushaka kumbwira guca bugufi vuge ati rwose bosi gutya na gutya ariko nkuba dusanga mu mpande ukuntunga intoki nge ndu boss wa ugwa butekereza ibiki boss ntabwo bizongera basi ni urano tugiye ne Hasino nakugakiza akakwanye nya bingizi wa ni munsi zihari konje ariko se umuntu azajya byuka neza ubyuka umwuki nabi koko ano kwa bintungwe nange ikintu sigaho zuturirimba twimana umva rero nkubwire jo nagiye kuri banki bahereza amafaranga yange ngize ikibazo ngiye kuyakuraho ibi kibazo ranga ngo connection namaze icyumwe rwangwe ngo connection connection zakunze mita nkuru ki nyahise nyakura ko kanyinda yasana n'urugo sibyari ngombwa kubimenya ko amafaranga nyina gara yawe aha banzu nyumve narenza iyi franga yange sayawe ariko nyine nayo umuryango nanone ngibi 2200 ndabikubikije ariko ni ibyanjye naka ari ibya uko nyumva neza yego mugaba mwe ubibiki ubirebe nibiba ngombwa tuzaya tunaburara ntabyo kuvuga ngo wabanye igitenge cyiza ngo uciye kuntu ryo ngubona ngo zirabengera nango ziri gushoshogerana ngo arutunyanya dutoye utazambira ngo wafashe amafaranga yange oya rwose nabyo nakora ngo aya amafaranga ngaya ngo aya amafaranga ngaya ibumbe magana banzura hire ko nguye amafaranga utasanza nti imitwe ako se shiri rahira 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 imbere y'amategeko kora kuri no darapo no vavuje ubundi suwaru shiro mwe yo hanze kuki darahira rwose ka amafaranga ugati ngiye rya makomari ndemera yuko umugabo wanjye ampa 2200 ngo mbimubikire ariko niha bikibazo nzafata bo make ibeshe subivuge mwereka bite nkurya busosi umva nzayafata neza nyabike birahira nyine bisubiremo ndarahira ko nzayakoresha yewe ndijewe ndi mukawo ngiyewe rwose mukapatino aya mafaranga nzayabika neza mu gihe habaye ikibazo cy'umujyango tuyakemuzemo ariko twabyumvikanyeho nabonye ari ngombwa nako twabyumvikanye amafaranga nayo yaje byiwe ariko umuntu ndanagukunda mwana ndanagukunda niko turi n'abana beza turanaberanye ariko ku mafaranga yanjye nzagututira nura mukuyakoresheje tutabyumvikanye ayo mazuru naye hekenya Nase wende sheri kuzindutse wambaye neza ugiye. Wa bunsha kunega ibiruzi byanyu ngiye uramenye aho nsanzwe njya ntaga ringo mwangonje mbakubwira. Ariko 2200 byanje. Nibigo. UPI iwanyo kwa so wanyo nzabahitana mwese. Nuri sugiye nyine muri iki gitondo. Ndagukunda bebe guma aha ngaha rero ndaje. Besamiri sa. Nyine umva nkubwire. Kanuze guteka neza. Sibyo? Mure ma inka bitanga. Utakura kuri amafaranga. Wa bunu yakuze ariko ndagukunda. Nanjye ndagukunda. Mugore nkunda witi Sasha ridi bye uteka neza wirwo no muru ariko desa zanje nago nabikora ariko zaguhekenya buburushete ni ndamukanya buzewe Sasha nuko ye ubwo rero yari yarambonaranye amereza sexa yo guha uyu munsi usunda yahera kambe nitegura neza ahubwo hey one cheese wa yumukore Urasha kunyica urasha kunyica usigara neka katobo eh ariko ubunda sokira re none uyu munsi wanje cyawe uhibuye kuri asebase bacucu kano kadoba nagara wakaneze ntago wakaneze ubugira ngo ngendeze kuvoma amano mandara sa guhengama inzara zishiremo ase nganye kuko nkumu nzaguhitana wambe sirewe nzaguhitana wose kuba wakaneze ndese mwungiye ibyo ko kadoba ndabi kintu kanyara mu mpuju nakoza Jemenye aho gatereka senye. Utongera kugira ibindi bintu nte. Sheri ariko ndanagukunda. Bebe rige nago mwanga. Nuko gukira. Fakira akaza gusa. Uwagira nege ibindi bintu ndagutonora. Kwira akaza gusa uje akaza mu biki. Nuko zuba ku wambe sire. Nta kibazo ndanjye kankuremo 2500 njye kwiguza. Ayayayayaya.
Karungu, pati komira cyane. Muraho babumwe. Namahoro. Minsi myinshi cyane. Kugenda se nkwikoreye ibibazo byageze bite? Ahubwo ujya wikwa kundi micupa. Wa mugabo hari umuntu kivuga icupa mwirizo. Atuje. Wowe unyemerere icupa umbwire ngo nindi fate. Ngo nyuma y'iminota 30 raje. Abantu bafite ibibazo byuko ibishyimbo byumye byabuze imvura nawe ugataka yuko ufite ikibazo cy'umuhogo wumye. Ariko nawe uracyafite cya kibazo nk'icyo imyumvire y'abaturage. Ahubwo nkubonye nagushaka kugiheza. Tumba ndaho ngaho ndimo ndangara nka roho mbinyuze ko nakazi ngiro jya nkuriye. Meze neza. Nakumera neza. None se mirukumamagara ngo wagize ibyago. Cyagenze bite? Charine rero urabizura inshuti yanjye nje kukubwira ibibazo nahuye nabyo. Abana banjye babiri biga secondaire barabirukanye. Urabizi neza ko umugabo wanjye amaze igihe atari ku kazi. Abana banjye ndi gutekereza niba bari bureke kwiga ako nyine numva nyine nje kukwitabaza nk'inshuti. Ubusu mana yanjye ko numva ari ibibazo. Ubusu nkanjye koko ndagufasha iki wa muntu. Sa urabizi uri inshuti yanjye mbabarira. Tekereza ko bagiye no kunsohora mu nzu n'abana babiri. N'umugabo wanjye usi ndahita nahukana. Ko numva se wahuye n'ibibazo. Patrick nkubwire rero kandi nyimve nk'umugabo. Nyamwemera nk'umuntu w'umugabo uvuga wihuta ariko rwose sibyo. Ndakuzi ubu ngubu ibintu byose uganira ushobora kumbwira ngo nanone unyemereye icupa bikarangira umbeshye. Ntabwo nkubeshye. Nari ndimo nanjye nigendera gutyo. Mpamuye na kampani iri kwamamaza yuko bashaka abakozi. Wabonye akazi? Uretse! Nk'umushomeri nese mvuga ati babu ndatomboye. Wowe utekereza ko umushomeri mugenzi wawe ariko reka ndagukunda babu. Oya! Ntabwo nese ntekereza gutyo. Nkwise ikibazo kiri. Reka manze nkurangirize. Ubwo ngubwo mba ngiyeyo. Akazi ndakatse. Ariko manager wabo niwe muntu wa mbere ugora. Byagenze bite se? Arambwiye ngo ashaka cya ruswa sha. Ruswa? Ruswa pe. Ndavuze ati nta handi ndakura ngiye guhigahiga mu bavandimwe. Ndebe ko nababona amafaranga. Ariko se umuntu amafaranga uravana ku bavandimwe bahe wowe. Ntawuzi ko rubanda musika. Nawe usiga mbere nka ba bantu bose nakubwiye ngo badutekereze. Abantu babuze akazi amafaranga yarabuze. None n'umuntu wakabaye aguhereza akazi ariko kukubwira ngo ari umuhereza amafaranga urayavana hese? Ariko ko nari nkatomboye kari akazi keza. Niba nawe wari ugatomboye ngewe nabwo nyitekereza iby'akazi. Akazi gafite banyine. Icyampa amafaranga nyatsi nkahita ntombora ku kazi. Si ubundi amafaranga uri kuvuga mugani uhasanga ari na makeya nangahe? N'ibihumbi magana. Ego Yezu wizuye mu kazi. Natombora akazi k'ibihumbi 700 ku kwezi. Ye? 700. Subiramo ti 700. Ibihumbi 200 bakaguhereza akazi k'ibihumbi 700. Ngendeje kugukina nawe. Uzi ko ngiye mfite n'ibihumbi 300 nabaye ibihumbi 400. Nguki. Ngewe niyo bambwira ngo gusaba akazi n'ibihumbi 500 nkaba mfite 300 nabibaha 500. Ese 500 bafite kuri umushomeri? Nibyo ntange naganira. Aga nk'umuga simbwire kuko kazi bimeze bite. Bati no rero reka. Reka nkubwize ukuri. Nimba bari kugusaba ibihumbi 300 nako 200. 200. Yashake muvandi yashake. 700 dore ibintu birimo we. Nese amafaranga bari kugusaba nangahe wo kabyaro? Arine rero narinje ngo ngurize amafaranga ibihumbi 200. Mu minsi ibiri nagirenga ndatinya kuzana. Ibihumbi 200 se wa muntu we. Nukuri ntakubeshye. Nta amafaranga mfite wa rwose urabizi uri inshuti yanjye nakino. Ariko n'amafaranga mfite pe. Arine wambabariye kuko. Ntibansohora mu nzu n'abana babiri. N'umugabo wanjye undahukana koko. Sobo koko. Ikibazo rero mfite ni iki? Ibyo bihumbi 200 uri kunsaba ni iby'umugabo wanjye kandi ndamutse nyatanze. Ni ukuri yata nkuramo umutima pe. Nakubeshye ubusumba igenze. Mbabarira ndakwinginze. Niba ayo mafaranga koko ahari uyangurize. Ngiye iminsi ibiri yonyine ndabanyakuze nta nubwo bizageza aya masaha. Nzabona nayakuzaniye aya masaha ntabwo ikintu gikiza. Mwizere mu minsi ibiri urabo yamaye. Nyizera uri inshuti yanjye nzaba nayiguha. Noneho ikintu kirenze ni uko abakozi bari gushaka n'imbarwa. Ntabwo se bamuganira nanjye nabonamo akazi. Nabonamo akazi nyine. Oya to. Ndi kukubwira ngo barashaka abakozi batatu. Nuse nyine urumva wowe uri uwa mbere nkaba uwa kabiri n'undi wa gatatu. Urambonera 400. Aya. Uyu muntu yarasaze. Ubu se niwe ufata none utangiye kwaka ruswa nawe mu kibazo. Oya. Ngiye urabunije 200 nawe yawe 200. Tubona akazi twese hano ibihumbi 200. Uzi ikintu mbonye? Muvandura umugabo genda ushakashaka ahantu wapfunda imipfunsi ndetse kubita n'imitwaro ku nkuta n'inkingi ushaka ayo mafaranga. Nanjye reka ngende ngiye kwiyenza ku bavandimwe. Ibihumbi 200 Yesu ibihumbi 700 ku kwezi yewe we urazi
ubwo uranyomoye ndakumva nese ngiye mfite akazi ahubwo ndi kukubwira ngo mbabarira umfashe ndwane hunguriza ibihumbi 200 nibonera akazi k'ibihumbi 100 umva yukanga ahubwira ukankubaze sibaso wanyu basekuru basakurume banyogo kubande ibihumbi 200 ntago uri bubigure reka nkubwire yo umva ukuntu nge patino nubwo uri shaka kutanyumva ngo wumve ni kampani nshyashya iri kuza muri karitsenge nawe twagakira ungurije ibihumbi 200 nawe ukajyana ibihumbi 200 twabona akazi keza gashaka twabyemvisha ahubwo nanibagiye kukubaza iyo kampani ubundi iherereye hehe iherereye do ino hakurya urabona handi bari kubaka iranzu ya etage nshyashya imwigeretse gatanu imwigeretse aho Asimura etaje ze niho bari gutanga amakazi. Oya ruguzenguruka karitse. Ese ko nakazi ngira na borozwa n'iki n'akintu cyambuza kuzenya. Naho ngaho niho company yafunguye. Wamba bari ukanguriza ibihumbi 200. Ya yindi iri gukora muri nivo ya mbere hose. Imwe nabonye ngo ibintu ngo bitwara ngama modoka ngo ni iki. Aha by'ubukera rugendo nibiki? Nibiriye. Nibiriya. Akazi k'ibihumbi 700 gusobera ahubwo wowe. Asubwo. Aba murangiye yakazira. Ariko gisa na se yambaye isogese ntabwenge. Urabize rwose Claudine uri inshuti yanjye nakino nakwe ariko amafaranga nayo umugabo wanjye ngiye kuyaguha ariko mu minsi ibiri mbabarire woko bya tutajya zagirana ikibazo na kibazo tuzagirana rwose ndwara mbabarire ndaje Claudine Inga y'ibihumbi 200 Claudine wakabyarawe utazatuma rwose tugirana ikibazo hagirana nanone ikibazo n'umugabo wanjye Imana yanjye urakoze urakoze cyane Imana iguhe umugisha ahubwo n'iminsi ibiri ejo nzarara nyaguhaye ndabizi ko bizashoboka ejo ndabizerega nta kintu nakwiye Imana urabizi rwose nari bigenda wishyure sawa rwose sawa nari Urakoze nyanjye urakoze sinabona uko mbivuga umugore mwiza muzabyare hungu nakobwa urakoze gusa urakoze uramugore wawe urakoze nize nyina kuzi kangende urakoze murakoze gusa uramugore murakoze umugore wanjye ni Imana y'Irwanda umugore wanjye avuze cyangwa ni umuturanyi Uwanjye ni shitani y'Irwanda ntagaruye Imana y'Irwanda. Urakoze ufite umugore mwiza. Kubanza ari uw'abandi. Si uwanjye ubu ngubu. Urakoze. Imana y'Irwanda urakoze. Mpaye inka. Urakoze. Uriya muntu umbwiye ngo umugore wawe ni Imana y'Irwanda yaba akuzi. Erega abantu bose bamfata neza no kutabizi wowe. Shitani nzima. Ariko se ukeretse wowe ubibona wagize ngo sindi umwana mwiza uzi ko umugore ambwiye ngo uri Imana y'Irwanda ndiraseka ndaturika ndavuga naho guhasanga ari umugore w'umuturanyi kuko urano na mudamu uhara hirya umwana mwiza ubwo se ubonye njye ntari umwana mwiza uri umwana mwiza reka tubyihure aho gukuna gutatse ndavuga ni umugore wanjye ahubwo se ujye ugirira abandi bantu neza ahubwo se ninde nagira neza uretse wowe utajya ubibona wasanga ari njyewe nyine ndiramba ati ntibyo reka tubireke ahubwo ntese umeze ute cyameze neza nyine tu rero ngize akantu mpuye n'akantu turakize noneho inunzi tukaba dufite ikibazo cyo kuvuga ngo nta gisenge kiriho kimeze neza ngenda gukijije erega niyo mpamvu ngukunda uretse njyewe bundi kunshaka witeganyirije ndabizi rwose naragushatse ndabyizi ariko mbona n'ubwondo urumwe nawe mujye untesha umutwe ariko ujye wicara uvuga ati ninjye mfite umugabo usobanutse icyitegerezo mu bandi bagabo ahubwo se ninde utabizi ko abandi bagabo ntibasugabo ntukajye ubareba kuriya ninde wakuruta dore ngo ndakira we dore 700 ndahira ibihumbi 700 ngiye kuzajya nakubye reka tuturitse ntabwo biragera ahubwo maya amafaranga naguhaye kare Maya amafaranga naguhaye karibu. Mata. Utaza kumbwira ngo wakuyeho 5. Ndabona wagira ngo wakuyeho 5. Wakuyeho 5 nakubwiye n'amafaranga yanjye nuyakoraho ndahita ngo kubitisha inkuba. Ntago wanyira.
Iyo ndaroko mbona atari ya bitanu gusa wasanga waguzemo n'inyama. Na madam kamubwiza ukuri. Nakubwiye ngo amafaranga nayanjye nubwo tuyafatanyije ariko ntago wafata amafaranga yanyu ngo ukoreshe tutabyumvikanye. None se ubundi utambwire ngo wayajyanye kuri konti yawe. Noneho nahita ngusatura neza. Urankunda itafari rya munyu bari kubita gutya rigahita rivunika. Njye nubwo rukwirwa ngo nkubita gutya. Nu gukaragara imwe gusa rigahita ripasuramo kabiri. Ibihumbi magana abiri byanjye ahangaha vuba utaza kumbwira ngo wabiteretse kuri konti yawe. Nimba wabishyizeho ugenda uhita ubivanaho. Nimba waguze n'inyama zaba zihiye uzisubize kuri busheri bayaguhereze tutitaye ngo uziratetse. Wagize se ngo byibuze yaba ari n'ibyo. Utaza kumbwira noneho ngo muri amafaranga ngo wafashemo ngo 10,000 ngo uguramo ibitenge noneho na utambwire ngo ukuyemo 10 noneho ntabwo wankira. Byibuze yaba ari 10,000. 12? Urareba 15 nahita nzana ishoka ntabwo wankira. Ntabwo wankira 15 kuvuga ngo wabivanye mu mafaranga yanjye ntiwankira. Erega nta n'ijana mfite ngo nyine babyeyi babyaye noneho dore ngo ngiye gusatura umugore ahangaha hano dore ngo ndadufata inonda nkayipfumura nkajyamo nkayituramo ngo amafaranga yanjye agiye hehe. Ndakubaza mbwira amafaranga yanjye agiye hehe. Ndakumanya noneho amafaranga yanjye agiye hehe. Nyine urumva nishe umuntu uri amafaranga yanjye ari hehe wanjye gira akazi amafaranga yanjye ari hehe. Erega Ha ha ha.